gusenga everyday, gusenga buri munsi. Nusenga uzanesha, nunanigwa gusenga uzaneshwa. Senga. Reka nagusuhuze inshuti ya gusenga everyday, nizere kuri amahoro. Nimba uri mu bibazo wihangane ukomere, ibihe bizahinduka. Nko bisanzwe muri kumwe na Jewe Edouard Manirakiza, twakira inshuti zacu ziri mu Rwanda, abari mu Burundi, abari mu biyaga bigari bumva Ikirundi n'Ikinyarwanda, twakira abantu muri Aziya, muri Europe, Australia, Amerika, tubashimira kubana natwe ku manywa na nijoro. Nkuko mubona kuri kamera gusenga everyday, turi kumwe na Dr. Pasiteri. Mwaramutse neza. Waramutse ute? Turakomeye, turi bazima. Imana iguhe cyane kwitabira ubutumire bwa gusenga everyday. Uyu munsi ndatekereza ko ugeze ku ngingo igira 10 ubushize watuganirijeho ko gakiza n'imirimo, agakiza n'ubuyobe. Kaze. Turabashimiye. Muri aka kanya tugiye gukomeza inyigisho zacu, tugeze ku ngingo ya 10. Twasobanuye umunsi w'ejo bundi agakiza n'ubuyobe. Ubu tugeze noneho ku mutekano w'agakiza. Umutekano w'agakiza ni ukuvuga ngo mu bitekerezo by'abizera hari abavuga ko iyo umuntu akijijwe aba akijijwe burundu, adashobora gutandukana n'agakiza, kuko tugahererwa ubuntu kandi tukagahabwa nta mirimo dukoze. Abandi bakavuga ati agakiza ni byiza koko, ni ubuntu, ariko twari dukwiriye kugakorera. Tugiye kureba rero abagabo babiri. Umwe witwa Yohana Calvin w'Umufaransa, wavutse 1509 apfa 1564 nyuma ya Yesu. Tumugereranye n'Umuholande umwe witwa Arminius, wavutse 1560 agapfa 1609. Abo bagabo bombi babyumvise mu buryo butandukanye. Umwe aravuga ati nta utagakiza, iyo wakijijwe ni burundu, wakora ibyo ushaka kuko wakiza wagahera ubuntu utanaguze. Undi aravuga atoya, uragahabwa koko, ariko hari ibisabwa kugira ngo ubane nako ukarinde kugeza igihe Yesu azazira. Abagabo mbere turareba dusomye mu Efeso igice cya 2 umurongo wa 8 kugeza ku wa 9, twumva uko atubwira. Aba Efeso igice cya 2 umurongo wa 8 n'uwa 9 aravuga ngo mwakijijwe n'ubuntu kubwo kwizera. Ntibyavuye kuri mwe, ahubwo ni impano y'Imana. Ntibyavuye no ku mirimo kugira ngo hatagira umuntu wirarira. Uwo ni Calvin wagendeye kuri uwo murongo. Tureba Abaheburayo noneho igisa na Arminius, ibice bibiri Abaheburayo, amagambo yakoresheje igice cya 2 umurongo wa 1 turageza ku murongo wa 3. Abaheburayo 2 umurongo wa 1 kugeza ku wa 3 baravuga ngo nico gituma dukwiriye kurushaho kugira umwete wo kwita ku byo twumvise, kugira ngo tudatembanwa tukabivamo. Mbese ubwo ijambo ryavugiye mu kanwa k'abamarayika ryakomeye, kandi ibicumuro byose no kutaryumvira bikiturwa ingaruka ibikwiriye, twebweho tuzarokoka dute nitwirengagiza agakiza gakomeye gatyo? Ni ukuvuga ngo Arminius aravuga ngo abantu bahawe agakiza, ariko bageze hagati barakirengagiza karabacika. Calvin we avuga ko agakiza ari ubuntu, ariko ko Imana yakageneye bamwe. Ico biragaragara ko ari ikinyoma, ko ijambo ry'Imana riravuga ngo kuko Imana yakunze abari mu isi bose, byatumye itanga umwana w'ikinege kugira ngo uwizera wese atarimbuka ahubwo ahabwe ubugingo buhoraho. Ntabwo Imana yarobanuye ku buto, ni ubwo agakiza naka bose, ariko kukakira nibyo byabaye ibyabamwe, kuko hari ibisabwa kugira ngo kagume muri twe. Noneho Pawulo aravuga ati mwakijwe kubw'ubuntu, kubwo kwizera. Mwe gutekereza ko ari imirimo mwakoze kugira ngo hatazagira uwirarira ngo niwe wikijije. Ariko Abaheburayo haratubwira ati tugire umwete bene data wo kuguma mu byo tumvise, kugira ngo tudatembanwa tukabivamo. Niba ijambo ryavugiye mu kanwa k'abamarayika ryarakomeye,
ndetse ibicumuro byose n'ukutaryumvira bigahabwa ingaruka ibikwiriye, ese abantu bazarokoka bate birengagije agakiza gakomeye gatyo? Aha ngaha rero Yesu yaravuze muri Yohana ibice ni 6:44, yaravuze ati ubugingo bwanjye ndabutanze. Ariko ageze ku bice 10 umurongo wa 29 na 30, hani ni 28, yaravuze ngo intama zanje nahawe ziranzi, zirankurikira, zikamenya, kandi ntawe uzazimvumvura mu ntoke. Ariko ku murongo wa 29 aravuga ati uwazimpaye ni data arusha bose imbaraga, nawe ntawazimuvuvunura mu maboko. Bigasobanura ko umuntu wakijijwe atabasha kuva mu buntu bw'Imana. Ariko 6 ari kuri 44 tuwasubiye havuga ko nta muntu n'umwe mubona hawe waje iwanje atarehejwe na data. Ni ukuvuga ngo kuresha kuva kuri data niko kwamungejejeho. Bisobanura ngo ntabwo imbaraga z'umuntu zatuma umuntu akizwa, ahubwo ni imbaraga z'Imana zonyine zidakeneye gufashwa n'iz'umuntu. Baje impaka rero zikomeye, ariko noneho umwanzuro wafashwe uboneka mu gitabo c'Abaheburayo ibice ni 6 umurongo wa 4 kugeza ku 6, havuga ngo niba twarasogongeye ku mpano iva mu ijuru, abantu noneho bagagabana ku mwuka wera, bakakira ijambo ry'Imana ryiza n'ibihe by'igihe kizaza n'imbaraga zabyo, ariko hanyuma bageraho bakagwa bakabivamo, ngo ntibishoboka kongera kubahindura abasha ngo bihane, ngo kuko ubwabo baba bafashe umwanzuro wo kwibambira umwana w'Imana bakamukora isoni ku mugaragaro. Abamaze kuvirwa n'umuco bagasogongera ku mpano iva mu ijuru, bakagabana ku mwuka wera, bamara bagasogongera no ku ijambo ryiza ry'Imana n'imbaraga z'igihe kizaza, bamara bakabyivanamo ubwende ku bushake. Ijambo ry'Imana bavuga ngo ntabwo bishoboka kugira ngo bagaruke bihane, kuko bambiye umwana w'Imana bakamukoreza isoni ku mugaragaro. Bigaragara ko hari abantu bakijijwe ariko bahura n'ikibazo cyo kunanirwa kurinda agakiza bahawe. Nk'uko twabibonye rero, agakiza ni ubuntu koko, ariko hari ibisabwa kugira ngo kagakiza kagumane nawe. Ya mirimo yo gukiranuka twabonye muri Timoteyo ya mbere 4:14 haravuga ngo bene data ntimukirengagize impano zibarimo, ntukirengagize impano ikurimo. Pawulo yabwiraga Timoteyo, iyo waheshejwe n'ibyahanuwe ubwo warambikagaho ibiganza n'abakuru. Hari abantu bahabwa agakiza ni ubuntu koko, kandi agakiza gatangwa n'Imana, ariko noneho hari abakirengagiza kagakiza, ntaco kabasha gukora abantu bakirengagije. Ko Imana ntabwo ari agahato, bisaba kugira ngo Imana iduhe natwe twemere twakire. Niba yaradukije rero kuko kwizera turasaba ngo twizere, ntabwo twakwiratana imirimo koko. Ko Imana ifite imbaraga nyinshi kandi ikiza uwishaka, ariko iyo imaze kudukiza iravuga ngo noneho twere imirimo ikwiriye abihannye. Bisobanura ngo ya mirimo tugomba kuyubahiriza. Nta wavuga ngo akizwe rimwe. Abandi bakavuga ngo noneho rero ubwo namaze kwakira agakiza, nkaba ntaratanze ikiguzi ngo nkabone, nzakora ibyo nshaka. Ko Imana yakampaye ntabwo yanakampaye nyisabye, ahubwo nzaguma nkora ibyo nshaka, kuko agakiza yakampaye ntakaguze, nzanakagumana. Nababwiye ko agakiza ntabwo ari ikintu gikorwa rimwe. Agakiza ni urugendo. Noneho muri rwa rugendo, iyo bavuga urugendo, ni ahantu umuntu ashobora gusitara. Urugendo ni ahantu umuntu ashobora kwicwa n'imbeho. Urugendo ni ahantu ushobora gusonza. Urugendo ni ahantu ushobora kunanirwa. Urugendo ni ahantu ushobora kwicwa n'inyota. Urugendo ni ahantu ushobora kwamburwa. Urugendo ni ahantu ushobora gukubitirwa. Kuko ari rwa rugendo rw'agakiza Pawulo yabigeranije n'inkuge imenetse. Karuvera avuze ngo iyo umuntu ari mu nkuge
akaba yicayemo, umwerekeza arayobora. Abari mu nkuge rero, kuko haba harimo amaresitora n'amatuwarete n'amasoko, bakora icyo bashaka. N'abarwaniye mu nkuge, ukubise undi hasi amukubita mu nkuge. Ya ntumbi inkuge irayijyana ikazayigeza kuri lieu de destination, uvuga ngo yigiye wa muntu kugeza igihe bamushingura. Niko Karuve yatekereje. Abantu binjira mu nkuge, umwerekeza akayobora. Yamara kuyobora ibikoreye mu nkuge byose, inkuge irabiyobora ikabigeza yigiye. Ariko Pawulo avuga ibya Humenayo na Fileto, kuko bavuye mu byizerwa, babwiriza ko umuzuko warangije kubaho, bakubika kwizera kwa benshi. Ari ijambo ry'Imana avuga ngo nyamara urufatiro rw'Uwiteka ruracahagaze ngo Uwiteka azabe. Ariko kuri Humenayo na Alexandre bo baretse umutima uticira urubanza. Niko Pawulo avuga ngo bamwe baretse uwo mutima, Timoteyo ya mbere igice cya mbere umurongo wa 19, noneho babivamo ngo bahinduka nk'inkuge imenetse. Pawulo avuga ko noneho niyo abantu bari mu nkuge, umwerekeza akajyana imbere, abantu bakarwana, umwerekeza akabajyana bose. Ariko hari igihe ya nkuge igera hagati mu nyanja igahura n'intaza, n'ibuye riri mu mazi rikomeye. Noneho rero ya nkuge yahura n'intaza, n'ibuye rikomeye ritabasha kunyiganyiga, rya buye rikayimena. Nta nizo mpamvu iyi nkuge imenetse, imbaho ziratatana n'ibyuma. Abazi koga bakagendera ku mbaho, abandi bakagendera ku biti, abandi bakagenda uko bazi koga ku byo bafite, bakazarinda kugera noneho ku nkombe y'uruzi. Bamwe bakibira kuko batazi koga, abandi bakibira kuko urugendo rubaye rurerure. Pawulo ageze noneho hakurya ku nkombe, arebye inyuma abona bamwe baribiye, abandi baracoga bagendera ku mbaho. None aravuga ngo Humenayo na Alexandre abo ngo basubiye inyuma, bareka wa mutima uticira urubanza, bahinduka nk'inkuge imenetse. Bisobanura ngo inkuge ishobora gufata urugendo ariko igahura n'ibuye. Niko kagakiza natwe twahawe. Muri uru rugendo rero bagenda ugahura n'abantu bagusitaza, ugahura n'ibigeragezo, n'intege z'umubiri ubwawe zigashobora kugusubiza inyuma. Ushobora kubona abashitsi bakagutungura ari benshi, ukababara ukabakira kubwo kubura ukugira, ariko imbere uba waguye mu mutima. Ushobora kunegura mugenzi wawe. Abantu bashobora gukora umurimo w'Imana bangana, kandi ikintu kimunga ubugingo kirusha ibindi ni ukwangana bukora umurimo w'Imana. Ibyo byose bimunga ubugingo, waba unakijijwe bigashira bikavamo, ugahinduka umupagani nk'abandi. Nta nizo mpamvu Pawulo yavuze, wanditse Abaheburayo yaravuze ngo nitwirengagiza agakiza gakomeye gatyo twarokoka dute? Ntabwo bishoboka rero ko uwo muntu warangije gusogongera ku byo ijambo ry'Imana, akagabana ku mwuka wera, noneho agasogongera ijambo ryiza n'imbaraga zayo, noneho amara akabyivanamo atari Imana ibimukuyemo ahubwo ubushake bwe. Ntabwo bishoboka ngo agaruke yihane, kuko ubwe yatekereje kwibambira umwana w'Imana akamukora isoni ku mugaragaro. Nta nizo mpamvu Abaheburayo 10:26 haravuga ngo uwakoraga icyaha muri Ancien Testament yaterwaga amabuye, abantu 2 cyangwa 3 bamushinja, bakamutera amabuye kugeza igihe avira mu mwuka, uwo ngo agapfa akava mu bantu. None bizagenda bite ku bantu banze umwana w'Imana, bagakerensa amaraso y'isezerano, bagahemura umwuka w'ubuntu? Ese ntibazabakwira igihano kiri cyo ngicyo cyo gupfa? Ubwo ni cyo kurimbuka. Nuvuga ngo abantu ubwabo bashobora gufata umwanzuro wo kwanga agakiza, kandi Imana yarakabageneye. Ariko kuko badashaka gukora ibisabwa agakiza, bakagwa, bamara bakavamo. Hariya muri Petero ya 2 ibice ni 2, Petero ya 2 ibice 2 turasoma ku murongo waho wa 21 turageza ku murongo wa 22. Haravuga ngo icyakora icyari kuja kubabera cyiza iyaba batigeze kumenya inzira yo gukiranuka, biruta ko basubira inyuma bamaze kuyimenya, bakareka itegeko ryera bahawe.
niba kumenya neza Kristo Yesu umwami wacu n'umukiza kwarabateye guhunga bakava mu by'isi byonona maze bakongera kubyiziringitiranamo bikabanesha, ibya nyuma byabo biba birushije ibya mbere kuba bibi, icyajaga kubabera cyiza iyaba batigeze kumenya inzira yo gukiranuka biruta ko basubira inyuma bamaze kuyimenya bakareka itegeko ryera bahawe. Ibyabasohoyeho ni iby'uyu mugani w'ukuri ngo imbwa isubiye ku birutsi byayo, kandi ngo ingurube yuhagiwe isubiye kwigaragura mu byondo. Abantu barakizwa bakakira umwuka wera bawuherewe ubuntu, ariko bamara ngo bakongera bakigaragura mu byondo. Twakiriye Yesu kuko twari tumaze kurokoka iby'iyi si, tumaze kubitera umugongo byonona, ariko noneho hanyuma abantu bya bindi baretse barongera ngo babyizingitiranamo. Kuri bo ngo icyabaga cyiza ni uko umuntu yakwizingitiranya mu byaha atarigeze amenya ukuri, naho wa wundi wamenye ukuri agasogongera ku mpano iva mu ijuru, yamara kongera akasubira inyuma akiziringitiranya mu byaha, ngo icyajaga kuba cyiza kuri ye ni uko atari yamenye kwa kuri, kugira ngo ataza guhinduka nk'imbwa yasubiye ku birutsi cyangwa nk'ingurube yuhagiwe ikongera ikivuguta mu byondo. Bene data rero, agakiza ni ubuntu, ariko hari ibisabwa kugira ngo dukore. Petero rero ya kabiri igice cya mbere ku murongo wa 5 kugeza ku murongo wa 10 haravuga ngo kwizera mwongereho kumenya muje mushakisha mwongereho ingeso nziza mwongereho gukiranuka. Aho ngaho baravuga ngo noneho mwubakire cyangwa mukorere agakiza mwahawe, ngo abazakora bato bubahirije izo ngingo ntabwo bazasitara na hato. Gusitara byo bihoraho, kandi muri uru rugendo rw'agakiza abantu bagwa buri munsi. Ushobora kubwira nabi mugenzi wawe utabiteguye ukaburaguye, ariko ijambo ry'Abaheburayo ryaduhaye imbaraga, nuko bavuze ngo akagwa akavamo. Hariya kugwa ni ibya bose, ariko kuvamo ni ibya bamwe. Abaguye bakongera bakagaruka bakihana bagasaba imbabazi, baragaruka bakagendera mu rugendo rw'agakiza. Ariko babandi bagwa bamara bagacika intege cyangwa bagacibwa intege na bagenzi babo bamubwira ati wakoze ibikomeye wirorere Imana ntizakwemera, agasubira inyuma kubwo kutizera, agacika intege kuko atemera imbaraga z'Imana, yamara akabivamo, uwo nguwo niwe utabasha kugaruka. Uwaguye aragaruka, ariko uwaguye akavamo kugaruka ndikuba kukibaye. Imana yacu idufashe. Uyu Karuve atuma abantu bidegembya, kuko ababwiye ko agakiza ari ubuntu kadakorerwa, abantu bakagendera mu mubiri. Kandi Pawulo yarabivuze mu Bagalatiya 5:13 aravuga ngo bene data mwahamagariwe umudendezo, ariko ngo bamwe muri mwe bafashe wa mudendezo bawuhindura urwitwazo rwo kugendera mu mubiri, none bakora ibya kamere. Icyo gihe rero abo ngabo ntabwo baba abakristo, ahubwo abakristo ni babandi badafata umudendezo nk'urwitwazo. Noneho rero nibo za mbuto z'umwuka zigeraho, bakagira urukundo, bakagira ibyishimo, bakagira amahoro, bakagira kwihangana, noneho bakagira kugwa neza, ingeso nziza, gukiranuka, kwirinda. Ijambo ry'Imana rivuga ngo iyo bageze kuri urwo rwego rumeze rutyo, nuko baba bagize imirimo bakora ishigikira kagakiza bahawe. Abatarakoze imirimo myiza rero ni babandi birengagije kagakiza gakomeye. Nubwo gakomeye ariko abantu baragatakaza. Mu Byahishuwe ibice 3 umurongo wa 5 haravuga ngo unesha ni uzambara imyenda yera, nanje sinzahanagura izina rye mu gitabo cy'ubugingo, ahubwo nzamuhamiriza imbere ya Data n'imbere y'abamarayika be. Bisobanura ngo unesha ni uzambara imyenda yera. Niba hari uguhanagura izina ry'uwanesheje mu gitabo cy'ubugingo, nuko aba yakoze imirimo mibi. Nizo mpamvu Byahishuwe 19 umurongo wa 7 haravuga ngo munezerwe mwishime, kuko ubukwe bw'umwana w'intama busohoye, kandi umugeni akaba yiteguye, azambikwa imyenda y'igitare, ariyo mirimo yo gukiranuka y'abera. Nuvuga ngo iyo udakoze imirimo yo gukiranuka ukijijwe ubivamo.
uba warabivuyemo. Kuko igituma abantu bakizwa ni ukugira ngo bahinduke ibyaremwe bisha nk'uko twabonye. Kuba icyaremwe gisha, umwuka wera none agakorera imirimo myiza muri wowe. Ntiwavuga ngo narakijijwe ariko sinashobora gukora neza. Oya, uwakijijwe ahubwo bimuha inzira nziza yo gukora neza. Imana yacu idusange. Hari abapagani rero bagira imirimo myiza, abakintu babareba bakaba bati byibuze aho kugira ngo mbe umukristo uba gito nakwibera nk'umupagani utanga. Ibyo nabyo ni icyemezo kibi kiri mu bugoryi, kuko umupagani agira neza ariko ntazi Imana. Uwo mupagani ugira neza atazi Imana rero hari ibimuranga bitaranga umukristo wamenye Imana. Ni ukuvuga ngo aratanga ariko akarangwa no kurambirwa, akarangwa no kunanirwa, kuko nta mbaraga z'Imana zikorera muri we. Agakora imirimo myiza y'igihe gito, iragera igihe runaka noneho yamara agacogora. Ariko umukristo kubw'imbaraga z'Imana, kubera imbuto y'umwuka yahawe yo kwihangana, ashobora kugira neza buri munsi ku gihe Yesu azagarukira. Ko ntabwo ijambo ry'Imana avuga ngo tugire neza rimwe. Oya, kuko abashaka ubwiza n'icubahiro Pawulo yabaganiriyeho cyane, aravuga ngo babishakisha gukora neza ngo badacogora, Imana ikazabitura ubugingo buhoraho. Wa wundi ubasha gukora neza adacogora nuko yaba afite imbaraga z'umwuka wera zikorera muri we, n'atazifite yakora neza ariko igihe kikagera akarambirwa. Agakiza rero ni ubuntu nk'uko Calvin yavuze, ariko ijambo ry'Imana ritubwira ngo twe kwidegembya ngo kuko twakijijwe, kuko ntabwo dushobora kurokoka twarakirengagije. Arminius aravuga ati bisaba imirimo dukora kugira ngo kagakiza tukubakire. Natwe dukora imirimo myiza dutumbiriye kwizera, tudatumbiriye ya mirimo, kuko hari abafite imirimo myiza badakijijwe. Ya mirimo nayo ubwayo yonyine ntabwo yabasha kudutsindishiriza, ariko imirimo iyo umuntu yizeye, kwizera kwe kubyara imirimo. Izo mpamvu akora imirimo yo kwizera. Abantu benshi babivuzeho amagambo, na Martin Luther yavuze ati abantu batsindishirizwa no kwizera gusa bidaturutse ku mirimo. Ariko muri Yakobo yaravuze ngo nyereka noneho kwizera kwawe kutagira imirimo. Iyo umuntu yizeye, kwa kwizera ko kubyara imirimo yo gukiranuka, noneho akaba ari igaragaza, ikaba nk'igihamya cy'agakiza yahawe. Imana yacu idusange umunsi wa none. Twe kwirengagiza agakiza twahawe, twe kwirengagiza impano twahawe. Igihe twarambikaga ibiganza n'abakuru, ya mpano igomba kubagarirwa, ya mpano igomba gukoreshwa kubera ikorana n'ubushake bw'umuntu. Agakiza rero ni ubuntu, ariko kumvira ko umuntu wakira agakiza bikaba ingenzi. Nizo mpamvu agakiza ntabwo ari akabamwe, ahubwo kuba agakiza karabaye akabamwe ni abantu bamwe batashoboye gufata ingamba zo kugakorera bakurikije ijambo ry'Imana. Abo ngabo koko baragatakaje, barananirwa, babivamo. Nizo mpamvu bavuga ngo nyabuna tugire umwete wo kuguma ku byo twumvise kugira ngo tutateraganwa tukabivamo. Icyatumye yandika mu magambo nuko hari ababivuyemo. Imana ifashe bene data bumvise aya magambo kugira ngo uwakiriye agakiza amenye ko ari impano y'Imana, niko ijambo ry'Imana ritubwira. Ariko hari ibisabwa kugira ngo kagakiza kabashe kubagarirwa muri ya mirimo myiza noneho gukiranuka twakoze, atariyo yabiteye ngo dukizwe, ahubwo akaba ari imbuto za kagakiza twahawe. Nibwo tuzagera ku bugingo buhoraho kandi tugatsindishirizwa nawe. Imana idusange kandi sanga bumvise bose mu izina rya Yesu Kristo. Amina. Pastor, urakoze ku nyigisho urimo uduhaye y'agakiza, ariko muri izi ngingo zigera ku 10 harimo ibibazo ngiye kukubaza mbariza abantu batuye isi barimo bakurikira gusenga everyday, bakurikiye izi nyigisho z'agakiza. Ikibazo cya mbere kiragira giti ubuyobe ni iki? Ubuyobe busobanura uburyo bubiri. Buriya abantu 100 bayobye ukabazanamo ukuri uri wenyine, nabo ubwabo bakwita umuyobe. Hari igihe abayobye bita uri mukuri umuyobe. Ariko noneho ubuyobe muri sanse y'ukuri, ubuyobe ni ibintu wigishije, wabwiwe, cyangwa iyerekwa ryakugezeho ugasanga rirwanya ijambo ry'Imana ry'ukuri, ukabwirwa n'abantu ibintu bikarwanya ijambo ry'Imana cyangwa ntibihuze naryo. Ukagira iyerekwa cyangwa ukabonekerwa cyangwa ugahishurirwa, ibyo yahishuriye bikaza binyuranije n'ijambo ry'Imana ryo muri Bibiliya.
icyo gihe uba uhindutse umuyobe. ikibazo cya kabiri kiragira giti umuntu wize teoloji yaba umuyobe? Umuntu wize teoloji yaba umuyobe, kuko nabikomanseho umunsi w'ejo bundi ndavuga nti ntabwo tuja muri teoloji kugira ngo dukizwe. Ntabwo abantu bigeze baja muri teoloji kugira ngo bakizwe, ahubwo abantu barashimwe boherezwa muri teoloji kuko bagaragaje imbuto z'agakiza. Wa wundi rero uja muri teoloji adakijwe ntabwo yashobora gukizwa, kereka ari igitangaza c'Imana. Ahantu hose abantu barahakirizwa, no mu gisirikare bagikirizwamo, no mu kigoro no umuntu agikirizwamo, no mu kazi inzego zose za leta abantu bazikirizwamo, nta muntu atakirizwa. Nibwo kuja muri teoloji udakijijwe nabwo wakizwa mu buryo bw'itangaza. Ariko iyo nzira yo kuja muri teoloji ntabwo ari yo gushakisha agakiza, ahubwo hari hakwiriye kwiga teoloji uwari usanzwe akijijwe. Ikibazo cya gatatu kiragira ngo ese umuntu wahawe impano z'Imana zirashira? Umuntu iyo abyawe ubwa kabiri ahabwa impano. Iyo ngingo noneho ya gatanu twayigezeho. Iyo amaze guhabwa impano rero, ririya jambo ryo muri Timoteyo ya mbere 4:14 avuga ngo ntukirengagize impano ikurimo iyo waheshejwe n'ibyaha nubwo warambikagaho ibiganza n'abakuru. Impano iyo udagize imirimo myiza ufite impano, kamere irazicecekesha zigasinzira, ariko wihanye ukagaruka za mpano zirongera zikabyuka zigakora. Ni ukuvuga ngo iyo impano zikurimo zikora ari uko umwuka wera kugendereye. None iyo umwuka wera abonye ko uhisemo kuyoborwa n'umubiri wawe arigendera. Ariko iyo wihanye, kuko za mpano wazihawe zirongera zikabyuka. Iyo utihanye rero ziraceceka, zigacecekeshwa n'imbaraga za kamere. Ikibazo cya kane, ese idini niryo rigaragaza umuntu ukijijwe? Ntabwo agakiza kaje kubw'idini. Dufite abametodiste, tukagira abangirikani, tukagira abadivantiste, tukagira abapresbyterienne, tukagira abapantekote. Ayo yose ni amashirahamwe yo guteza imbere inyungu za bamwe, ariko ntabwo arimo agakiza kabonekerwa. Agakiza kari mu mutima w'umuntu. Iyo wumvise ijambo ry'Imana ukarisogongera, niryo ryonyine riguhindura aho waba waryumviye hose. Ni ukuvuga ngo umutima w'umuntu niryo dini ry'ukuri, kandi n'ikizakurimbuza ntabwo kizava inyuma y'umubiri wawe, kizava muri wowe. Icyerekezo rero cyo kuja mu ijuru ntabwo ari aho usengera, ahubwo ni impinduka ikorerwa mu bugingo bwawe nizatuma ubona ubugingo buhoraho. Nazo mpamvu ijambo ry'Imana yavuga ngo imitima yacu ihamanya n'umwuka w'Imana ko turi abana b'Imana. Bikorerwa mu mutima. Icyerekezo cyo kuja mu ijuru ni impinduka yo mu mutima, ntabwo ari izina rya kominote wahisemo. Ikibazo cya gatanu, niba imirimo myiza igaragaza ko umuntu akijijwe, umupagani ugira imirimo myiza twamwita iki? Umupagani ugira imirimo myiza ntabwo aba akijijwe, kuko imirimo ubwayo ntiyakiza. Tito yaravuze ngo igice cya 3:4 ngo nyamara kugira neza kw'Imana umukiza wacu bibonetse iradukiza, itabitewe n'imirimo yo gukiranuka twakoze, ahubwo kubw'imbabazi zayo. Ahubwo idukirisha kuhagirwa, niko kubyara ubwa kabiri, ikaduha guhindurwa basha ku mbaraga z'umwuka wera. Ukora imirimo myiza ari umupagani ntabwo yari yakira Yesu kugira ngo abone kuri za mbuto zo kwihangana. Ntabwo rero kuko atagira imbuto yo kwihangana, kandi imbuto ari imbuto z'umwuka zihabwa abakijijwe gusa, ntabwo yamugeraho. Yagera hagati akazarambirwa nubwo yabikora igihe kirekire, kuko abatazi Yesu wariwe. Ubundi Pawulo yaravuze ngo nubwo tujya gukora ibyiza ibibi bikadutanga imbere, tukishimira amategeko y'Imana mu mitima yacu, ariko hakaba itegeko rindi ryo mu mibiri yacu rirwanya itegeko ry'Imana ritubuza gukora icyaha. Aravuga ati mbonye ishano, ninde uzankiza umubiri untera urupfu? Aravuga ngo Imana ishimwe ku bwa Kristo uzajunkiza. Abakijijwe barwanirwa na Kristo, utazi Kristo ararwana ariko imbaraga ze zikananirwa. Ikibazo cya nyuma cya gatandatu, ko hariho bamwe bavuga yuko iyo umuntu yakiye Yesu n'umwami n'umukiza biba birangiye, hakabaho n'abavuga yuko agakiza umuntu agatakaza. Ese urabivuga hiki? Nibyo maze gusobanura, avuga ngo agakiza twagaherewe umuntu
nka Karuve yavuze ngo iyo umuntu akijijwe abakijwe burundu yibagiwe ko yankuge yagonze ibuye, nuvuga ngo ntiyibagiwe ko mu rugendo turimo, kuko agakiza ari urugendo. We yabifashe nk'aho umuntu akizwa rimwe une fois pour toutes. Oya, agakiza ni processus, ahubwo hari indirimbo ya 80 mu gushimisha ivuga ngo mpisemo guhora nkizwa ngashingwa mu gakiza ke. Umukristo ukuri mu gakiza ahora akizwa buri munsi, nta muntu ukizwa rimwe. Wa wundi nawe uvuga ngo nzatsindishizwa n'imiro sinzihana ngo menye Yesu wari we, agakora imirimo myiza agera hagati akananirwa kuko za mbuto z'umwuka zitamugeraho ngo zimuheshe kwihangana. Urakoze cyane. Ikibazo cya nyuma ngiye kubaza, watuganirije ingingo zigera ku 10, ariko izi ngingo zigera ku 10 hari uko wabivuze ko zigawe mu bice bibiri. Wabwira abantu iyi mice ibiri ngene imeze? Navuze ko ingingo ya mbere agakiza no gutsindishirizwa, ingingo ya kabiri agakiza no kwizera, ingingo ya gatatu agakiza no kwihana, noneho agakiza no kubyagura kabiri, agakiza no kwezwa. Izo ngingo zose kugeza aho ngaho zari zisobanura ko ari uruhari rw'Imana bikorana no kumvira k'umuntu. Ariko guturuka ku ngingo ya 8 agakiza n'imirimo, ni ukuvuga ngo Imana kurebera mu mirimo kumenya ko ukijijwe. Nta nizo mpamvu byavuze ngo twe kwirengagiza agakiza, kandi abantu bose bari bakwiriye kwera imbuto zikwiriye abihariye. Imbuto bisobanura ngo imirimo. Kuva ku ngingo ya 8 agakiza n'imirimo, ingingo ya 9 ku buyobe, kuko ubuyobe ntabwo ari Imana iyobya, ahubwo uyobya n'ibyo wararikiye byizingazingira mu mutima wawe, naho bisaba kugira ngo ugire icyo ukora wirinde. Noneho hakaba n'umutekano w'agakiza, ni wowe wenyine wicungira umutekano, ukaba nka sekirite wako. Ariko noneho katanzwe n'Imana, ariko sekirite yo mu mubiri wawe ikagengwa nawe, ugasaba Imana noneho ikagushoboza za mbaraga z'umwuka zikorera muri wowe, ntucogore kugira ngo zikore umurimo wazo, ariko kumvira. Imana guhumugisha, turagushimiye. Dushimira abantu mwakurikiye izo nyigisho z'agakiza, tubasaba ngo izo nyigisho z'agakiza muzigeze ku bandi, kuko ni inyigisho nziza cyane. Turabashimiye. Imana yo mwijwe guhumugisha cyane. Ushobora kuba ari ubwa mbere ugeze kuri cyane no gusenga everyday, tugusaba gukanda subscribe canke s'abone. Imana ibahumugisha cyane, naho ubutaha.